Hallelujah. Amen. Titreyu Muschanga, my title is The Power of Choice. Kugiye kuba ikaze kuri G Sport kuri munsi twerekeje mu mukino wa volleyball birashoboka kwa bumuzi nk'umukinnyi kuko yanyuze mu makipe menshi aho ngaho hose bishobora kuba umuzi niwe tugiye kuganira nawe kuri uyu munsi atubwira ibi bintu bifatanya bite kuba umunyamakuru kuba umuvuga butumwa mu rusengero ndetse no kuba umutoza ibi bintu byose ni gutabasha kubimanajinga ndetse inzozi ze ikiganiro cyihariye tugiye kugirana na Peter Kamasa umutoza ikipe ya APR Women Volleyball Club yekera nakinaga football nyinshi ndetse nyinshi abantu banzi mu burasirazuba iwacu banzi abato bo twiganye primaire nibuka ko banzi kuri football cyane kuko hari n'igihe nigeze kuba selectionne mu junior equipe y'igihugu akusinze uko byagenze ziko bampaye inkweto bambaza uko nambara bambaza byose bambaza imyaka bambaza mu rugo ni najire kari karisa niba mu mwibuka ari SG bafarwa niba bimbajije ngira ngo ari kumwe na musabye imana simbyibuka neza 2023 gutyo a 2021 2020 nigaga muri mashuri abanza ariko sinzi uko byagenze noneho nza kugira imvune hano ndi mu nkina football iranzonga cyane kaguru gasa nkaho kakutse so bikangora cyane najya mu kibuga ikongera kagaruka sogokuru wagerageje kukumvura ko hari ubuhanga we yari ifitiye fasha kaguru arakagira neza aragakurura agasubizamo mu 1998 sogokuru arapfa 1992 nza kuri primaire y'Ikibungo kuko sogokura pfa namaze umwaka ntiga byarananiye kwiga kubera urupfu rwe rwantinzemo cyane ndarwara cyane papa rero aravuga mwana reka mwiyegereze nza hariya kuri primaire Kibungo mageze ntangira gukina football nanone nakina muri junior ya Etoile ariko hari agace buriya kikarenge Kibungo kagiraga abantu bakina football cyane bagiye nari umwana usa nkaho unje ndi mushya mbona sindimo mbona amahirwe mbona abandi bana bakina volleyball barimo Marshal barimo witwa Debande na Kirutimana Alexis harimo uwo twitaga Oxygène ariwe Jean Claude Ndayishimiye nsanga barimo bakina hari amapoto baravuga ngo abantu bashobora gukina volleyball bazi ndaza agiye urumva nari mushya nari nagiye kwiga kuri primaire yo hepfo ndaza turakina bakabona biragenda ariko nta numwe wabiwe expecting ko nakina noneho bambwira ko bakorera ku karekera yari ntara ku karere ubungubu imyitozo njyayo ngezeyo nsanga mubyara wanjye nawe yahageze we wabahari i Kigali arimo batera tushe coach aravuga ngo ngo uyu azi ka volleyball ngo twamufata njyewe nte tushe biranga coach nyina doubting uwo mubyara wanjye atangira gukora imyitozo sinzi ko abantu twakinanye babyibuka rwose n'abitwa ba Saidi rero nabonye baza kunshyigikira rwose Imana ibahe umugisha umunsi ukurikiye ndagaruka coach ntiyemera umunsi wa gatatu ndagaruka nge nkajya ntora imipira gusa urangira ukwihangana gukomeye niyo ntwaro ya mbere ndagaruka bwa kabiri ndagaruka bwa gatatu ubwa kane nkuru nziza arandeba ni umwarimu Kibungo ndanamushimira cyane abwira coach ati coach waretse uyu mwana tukareba coach ngo ugende umupasi ngo turebe ampasa umupira sinari nzi uko basimbuka sinari nzi iki nza kukaguru kamwe ndawukubita aho kugira urebona umupira wa vuri watatse ugomba kumanuka ngiye warazamutse ujya ku karere he ku ntara hejuru je narahindukira abona umupira wabaye indege ahita avuga ngo uyu muntu yakina
umva abatoza buriya tureba uburyo butandukanye umwana urwana no kugira ngo umupira udakora ko buriya ugiye muri filmu umupira nta chance y'igitego kibuhaye ariko uteye gutya niyo wajya hejuru adversaire ashaka gukora net ashaka gukora ikosa rya ryo ryose ariko iyo watatse muri net nta option utanze kugira ngo bari yabikorere ikosa angira gukina ya primaire dutwara igikombe cya primaire mba nkoze P6 ndatsinda banyohereza inyarubuye ariko nza kugira amahirwe mukuru wanjye yigaga igahini na papa urumva yari umwangirikani yari pasiteri arabaza baramwemerera njya kwiga igahini nakineho yiyerika ntabwo yari muri shampiyona ariko twakinaga Inter Universitaire ngaruka muri Blue Tigers abanyandayikinira 2016 ngira ngo cyangwa na gatanu na kane na gatanu gutyo na gatanu na kane Moringe coach wa APR arambwiye ati ndakwifuza uze ube co-player ujye ukina umfashe abana batoya ariko uburi hano ndaza mu watoza batumye kariyeri y'ubutoza bwanjye ifata inzira ndaza turakorana tuba ba kane ngira ngo niba mbyibuka neza nyuma yaho Rwanda Revenue imbwira ko inshaka ariko banyuze kuri Moringe Moringe amantangira recommandation nziza Moringe ni umugabo mwiza Sami Moringe rwose umugabo utagira ukwaza umutoza wa peri y'abahungu njye muri Rwanda Revenue ndabashimira nabo ku kizere bangiriye uhereye ku mama yoboraga ikipe Provi n'abandi bose na Java Perezida Imana yo mu ijuru ibaho umugisha bangiriye neza kugira ngo bamfungurire inzira dutwara ibikombe bya shampiyona ejo nahoze nsoma inkuru zo ku gihe na hehe ndeba inkuru dutwara igikombe Karedasi twatwaye RGMT twatwaye KVC Memorial Tournament twatwaye shampiyona imyaka ibiri mvayo biba ngombwa ko tudakomezanya twatwaye na Karedasi mvayo marangira ngo umwaka 2018 rege birampamagaye ndashimira Perezida Zawad Robert Team Manager ndashimira Vice Perezida umugabo bagabo beza cyane na coach Mogi na Marshal wakanze kuri True akavuga ati muzane kamasa nyungirize Marshal ntiyakomeza aguma ari umukinnyi nkorana na Mogi dutwara igikombe dutwara Karedas Marshal twari twatwaranye rutsindura nagize ibihe byiza pe ntabeshye nubwo ntabigize muri coaching career muri playing career ko nagize naje kugira imvune ikomeye ndangiza muri groupe kakaguruka reba inyuma kubwiye amahirwe coach Fideli yarahari ahita akagarura niwe wari umutoza wanjye icyo gihe nawe ndamushimira cyane arakagarura akagurura banjyana kwa muganga banshyiraho plate ariko mara umwaka ariko umwaka naje kutsukura muri nateka ariko urumva ya level yari yamanutse nyuma Fideli Nyirimana na Castari bagira uruhare kugira ngo ngikirehe bantangira recommandation n'abagabo beza cyane muri volleyball gene haboneye umugisha ama recommandation menshi nibo bagenda bayantangira ngikirehe ariko imyaka ibiri irangiye sinakomeza kubera impamvu zanjye bwite ko twumvikanye na club kontra yarangiye ntitwongera hanyuma nza guca na Rwandair ndi mu bafondateri bayo kipe ya kinye za Scotch itwara yawe mwajyaga mu byandika itwara za Scotch nyinshi nyuma rero Imana yongera guca umuryango mbona akazi muri APR ko gutoza ndumva muri make muri menshi ntabwo atari make ngerageje kuvuga kariyeri yanjye ubundi muri APR the power of choice write it down imbaraga z'amahitamo mu byandike write it down power of choice imbaraga zo gukora amahitamo rakoze cyane kijyanye na evangelization nk'uko warumbaje ni impano na sinzi ari ikintu bita mu maraso muri bibiliya kirimo kuvuga ngo it is in the soul it is in the bloodline nibwira ko giye biri mu maraso yanjye biri muri soul yanjye barako data yari mushonga
ari Reverend Kanoni rero nibaza ko ibyo byose ari byo byazamutse muri jyewe ko narabitojwe kuva ndi mutoya gusenga gukunda gusenga kandi numva umurimo wa data utava muri jyewe siporo nayo ni ikintu kiri mu maraso yanjye niyo mpamvu ubona no gukora itangazamakuru rya siporo naryo ari ryo nkora nakoze igihe kirekire kubihuza rero ni ukwiporogarama kubera ko ijambo rya mbere umuntu akoresha ni ugukora cyane rero nibwira ko njye uko mbigenza ngerageza gukora kwiporogarama neza nyanye umwanya w'imyitozo nkawubona ko dukoze imyitozo amasaha meza nkakora imyitozo nkayirangiza igihe cy'amateraniro nkayikora nkayakora kandi iyo bagiye kunsikejoringa ku bijyanye no kubwiriza ndeba sikejo ijyanye n'imyitozo n'akazi kugira ngo mbihuze ntaza kugiraho nica akazi hanyuma n'akazi ko kwandika ngerageza kugahuza neza n'ibijyanye n'imyitozo ku buryo bitaza kumvangira ndazinduka cyane nkagenda nkakora ibyo ngomba gukora namara kubikora nkajya gutoza na nyuma nava gutoza nkaza nkongera nkandika rero nibwo buryo nkoresha bwa mbere kuvuga ngo ndi porogarama bitewe n'imyitozo bitewe n'igihe cy'amasengesho bitewe n'igihe cyo kuvuga ubutumwa bitewe n'igihe cyo kwandika nicyo nkora ngerageza kwiporogarama neza nkabikora neza kandi sinihe ibyo ntashoboye tuvuge niba mfite imyitozo sikejoringa ari myinshi icyo gihe ntago njya muri evangelizasiyo mba mbihagaritseho gatoya nkasenga bisanzwe kugira ngo ntaza kubivangira kubera ko evangelizasiyo nayo isaba gutegura imyitozo isaba gutegura akazi gasanzwe gasaba kugategura iyo mbonye ho binakomeye cyane mbona tugeze mu mafinale nsaba nakonje rwose kugira ngo bashe kubikora neza mwaka uze wagenze neza pe wagenze neza sezo twatangiye dutwara igikombe cya Kayumba twagitwaye mu buryo bwiza abakinnyi ku buryo bagaragaje maturite bagaragaza attitude bagaragaza character bagaragaza imyitozo mu kibuga dutwara igikombe nta muntu ufite doubt banaturusha cyane nyuma kuwa gatandatu ntago twari gukora imyitozo ko twe twakoze ariko kuwa gatanu kuwa gatandatu mu gitondo ubwo byari déclassage kugira ngo twitegure match buriya twatsinze amaseti atatu kuri abiri match yo kuwa gatandatu yari ikomeye cyane urumva niyo yari ikomeye kuruta izindi iyo tutayitsinda byari kuba birangiye bana ndabashimira cyane bagaragaje imbaraga zidasanzwe n'ubutwari budasanzwe abana b'abakobwa ba peri ntabwo basanzwe n'abatoza turi kumwe Yvette Gihozo ndabizi nawe arakurikira ni umuntu udasanzwe Rishari physical trainer umutoza udasanzwe Yvette ni umutoza wacu wungirije hanyuma ndabashimira cyane manager ndamushimira Adeline na muganga wacu Giselle kandi condoleance bapfushije papa wabo nawe yagize uruhare runini kugira ngo abakinnyi bari kavaringe na komite nyobozi yacu na Fande Kanabayire ngirijwe na Musafiri bagize uruhare runini kugira ngo tubashe gutwara iriya match ku cyumweru rero nabwo dutsinda match ariko niba wararebye nusubira kuri video neza uraza gusanga buri gihe set uko eshatu twatsinze twabaga twavuye inyuma either baturusize amanota atanu amanota atatu amanota ane gutyo rero ni attitude abana bagaragaje ni character idasanzwe navuga ngo bagaragaje kugira ngo tubashe gutsinda iyi match ni umwaka wagenze neza umwaka mwiza umwaka wa mbere tukaba dutwaye igikombe na Yvette Richard we wenda yari ahari ariko na Yvette nk'abatoza ni ikintu kidasanzwe ni amateka ku buzima bwacu ni amateka ku miryango yacu niko twavuga
ni amateka ku miryango yacu, ni amateka ku buzima bwacu, ni amateka ashobora gutuma n'abana bacu bazayagendera. Rero navuga ngo ni ibyishimo, n'ubu ngubu ndacyabyumva mu mutima wanjye. Nubwo tugifite andi marushanwa nka GMT na Rutsindura, kugenda step by step, nkunda kugenda buhoro buhoro, ndakiga, ndacyafite byinshi byo kwiga muri coaching career, ndacyafite inzira ndende, ndifuza ko nakora amateka rutayo nakoze uyu mwaka, byaba umwaka utaha, byaba imyaka izaza, nicyo nifuza kandi ni nayo ntumbero yanjye. Na umuntu wese agira indoto, ariko indoto zikomeye wagira ni ukuba uri umunyarwanda ukaba umutoza mpuzamahanga, ukaba wava hano ukajya gutoza ikindi gihugu, cyangwa ukava hano ukajya gutoza muri club yindi ikomeye itari iyo mu Rwanda gusa. So izo ni zo zozi zanjye. Ikintu cyambabaje cyane ni imvune nagize 2008. Nari mbizi neza ko ngiye kurangiza secondary amarembo yanjye yafunguze, ndangije ngira imvune. Icyo kintu nicyo cyambabaje cyane cyane cyane. Ibindi kuba wenda ngo batagukinishije ibyo ku yindi match uri bukine, ariko iyo mvune yakoze ku buzima bwanjye cya shampiyona nk'umutoza mukuru. Nari narabitwaye, ariko ndi umutoza wungirije, uvuga ngo uyu munsi nagitwaye nk'umutoza mukuru, ni amateka ku buzima bwanjye n'umuryango wanjye n'abana banjye. Ibyo nshima Imana cyane, nshima n'umugore wanjye uhora unsengera buri munsi, kugira ngo n'abahungu banjye kugira ngo mbashe kwitwara neza. Ariko hari amatakitike menshi abaho nko muri volleyball, kuri iyo uri kuri touchline nabwo buswitchinga amatakitike twatake gutya, ibyo watunyuriyemo gatoya nayo kuri touchline uko biba bimeze, se amatakitike bagenda ahinduka gute? Biba biterwa ko nko muri defense biterwa, ushobora muri defense kuvuga ngo turadefanda linye turekure tubroke diagonal, ushobora kuvuga uti turafata linye tudefande diagonal, ukavuga uti turaza gufa aho ni kuri broke na defense, ukaza kuvuga ngo turaza kwataka line cyangwa turaza kwataka full diagonal cyangwa se turaza kwataka petite diagonal. Rero biterwa, urareba adversaire ukavuga ati arimo aratumenasa gutya, niba arimo atumenasa muri ubu buryo twebwe nidukore turakora iki ngiki? Tuvuga urugero, arimo aradufata cyane imipira yacu muri diagonal, nidukore iki? Wenda tugiye kwataka linye, arimo wenda araduseriva jump ze zirakomeye, turaza gukora iki? Amaboko wenda turayafata gutya tuyakomeze, nitumara kuyakomeza ariko umupira tuworoshye, arimo araseriva furota yatunaniye na manchete, nituwinjiremo tufate na tushe. Byose rero bigendana nuko adivesere arimo akumenasa, kuvuze ngo nakoresheje ngo nkoresha iyi takitike n'iyi ngiyi, urabyiga byose kugira ngo uzabone icyo uzakoresha muri match, ariko biterwa na match uko irimo igenda, ko adivesere ureba uruhande rwe rukomeye ukaba ariho ushyira imbaraga. Hanyuma ariko hari umuntu yakibaza, volleyball ni umukino uvuga ko ukundwa cyane n'abanyarwanda, ariko nanone wewe nk'umuvoleyeri kandi ubimaze n'igihe, ubona ari ihe mpamvu ituma utazamurirwa ubushobozi cyangwa ijyo ku rwego nk'urwo tubonaho football cyangwa se na basket, cyane ko noneho woroshya abantu bose, umuntu wese wageze ku ishuri byibuze nubwo atawumetiriza cyane, ariko abawufiteho nosi. Njye nzabivuga mbisubiremo, hari imikino utakwirirwa uvunika mu Rwanda, umukino wa handball, umukino wa volleyball, umukino w'amagare, ni imikino dushobora gutwara imidari hano ku rwego rwa Afurika rwose, ibyo ndabihamya, imidari twayitwara kuko byagaragaye na mbere. Kanivugire kuri volleyball mbamo, kuva 2011 kugera 2016 nge na kane na gatandatu gutyo, twageze amakipe ajya mu gikombe cy'isi y'amajuniyoro, twatwaye amazone 5 muri senior, twagiye mu bikombe by'isi bitandukanye beach na indoors under 19 under 21, abakinnyi nka bavava ba bebi ba benita bagiye bakina imikino ikomeye ya olympique n'indi yabatoye,
twagize abapro nka Mukunzi, tugira Lawrence, tugira Gasongo, tugira uyu munsi dufite Wycliffe, twagize Yves Mutabazi, twagize Marshall, twagize na Baby yabaye umupro, na Benita yabaye umupro. Rero ikintu kimwe maze kubona gikomeye nuko abantu bagomba kuwuha imbaraga, kuko uko umunyarwanda ateye gukina volleyball biramworohera, gukina volleyball biramworohera, ahubwo aba investors ni be investing. Jyewe mpaye amafaranga rwose volleyball na investingamo, ndabizi neza ko ntazahomba. Uzabibonera kuri mu mama wa Kepler, ntago azahomba rwose, kuko nyuma y'imyaka ibiri itatu ntago ushobora kubura abakinnyi bane batanu ubohereza hanze. Rero ntago namenye impamvu abantu batazamo ngo bashyiremo amafaranga, ariko nabagira inama ko ari umukino mwiza uryoheye ijisho w'abanyarwanda na meforoje uko duteye, ari umukino ushobora gufasha kuzamura n'igihugu ku ruhando mpuzamahanga. Niba twarakinnye ibikombe by'isi, niba twarakinnye qualifiers za World Cup, niba twarigeze kuba bane aba kane muri Afurika, twari dusigaje kuvuga ngo na ba gatatu twari dusigaje kuvuga ngo dukureho Maroc wenda na Algeria, dusigara duhanganye na Egypt na Tunisia. Byarashobokaga, ahubwo ni ukongera gutangira bushyashya na infrastructures zikaboneka kugira ngo uyu mukino urusheho kuzamuka. Yewe volleyball iri ku rundi rwego, iri ku rundi rwego. Niba wararebye match ya aperi y'abakobwa na aperi na polisi y'abakobwa, niba wararebye match ya Kepler na aperi, hari harimo indi dimensio, hari harimo ibintu bidasanzwe. Ubonaga ahantu abahungu basigaye birekura agaseriva jump izivuza ubuhuha, undi yayikoraho ukabona guye hari. Nikerekana ko abahungu bamaze gukura n'abakobwa bamaze gukura. Rero igeze ku rwego rwiza, nibaza ko aba investors nibazamo bizarushaho kuryoha. Hanyuma akabazo ka nyuma, buriya ntabwo wavuga aperi byanze bikunze, uri umunyamakuru imbuga nkoranyambaga zibaho. Aperi ndavuga yawe y'abakobwa ni imwe mu makipe yangiye gukoresha ijambo ngo ihayipinga cyane, ariko iranabikwiriye kuko ihora ari champion. Ariko ubona abantu benshi bayikomantaho cyane, abe kuri Twitter, mu magurupu abantu benshi babamo, njyane kwibaza nk'umuntu w'umupapa cyangwa se w'umugabo, ni iyihe challenge yagira ku gutoza ekipe y'abakobwa? Ayo mbona kuri nge, ntayo mbona kuri nge. Aba bana bafata nk'abana banjye, bafata nk'uko nafata Elio na Aaron cyangwa Elton. Abo abakuru muri bo mbafata nk'abashiki banjye. Nta challenge mbonamo. Ubagira umuryango bakakugira umuryango, ukabo iyo uri hano ubu n'umubyeyi wabo, nabo bakakubera abana. Simple as that. Abakobwa uko ubona uko mugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, ibyo ni ibintu mwakira gute nk'abantu? Abakobwa bacu rega ni beza muri ekipe, abakobwa ba Peri ni beza, komenti nyinshi, ubwiza bwo naje kubivuga kuko ngo buhamimwa n'ubu gikamubwira. Aba bakobwa niba bakina neza sibyo, bakaba bambara neza sibyo, bakaba ari beza, ubwo se bareka kuvuga gute? Ahubwo abantu nibavuga ibiri positive, giye nicyo mbona. Kuko niba hari ikintu nanabaziho cya mbere, bagira urukundo, atari urukundo gusa hagati yabo, ariko bagira n'urukundo rwo gufasha abandi bantu. Hari igihe ubwire turuvuga kubona bafashije umuntu. Niba abo bantu bakora ibyo bintu, Imana izabura gute kubaha igikundi? Izabura gute kubaha igikundi? Kumenya ko hari umuntu ushonje bakamugaburira, Imana izabura kubagirira neza gute? Umutima w'urukundo rero bafite, n'ubwiza bafite, no gukina neza bafite, byose biraza bigatuma abantu bagukunda. Kandi aperi rega na institution yayo, hari ukuntu byorohera abanyarwanda kwisanga mu ekipe ya aperi. Yego, icyo uvuga, aba bana ntago n'abana badasanzwe, n'abana badasanzwe ubabonera. Natangaye nimugoroba Flavia umusantrale wacu na Penelope babuze papa wabo, hari ikintu cyantangaje ni ukubona ikipe yose mu minota itarenze 15 igeze aho habaye ibyago. 15 niba ari myinshi cy'20 bari bahageze. Ubwo se abo bantu uwo mutima wonyine bazamuye, n'Imana ihita imanura ibindi kuri bo. Ahubwo mbona ari bikeye, Imana igiye kubagirira neza cyane kurusha. Ibyo byo ni byiza cyane kabisa. Hanyuma rero ubutumwa kuba tunasoza birumvikana, ubutumwa kuba
ku bakunzi ba Kamasa bamukunze ku article menshi yanditse ku butumwa bagezaho kuba akomeje kuyobora ikipe yabo bahesha n'ibikombe ndetse na ikipe yanyu muri rusange ubutumwa ku bakunzi ba PLFC n'aba Kamasa by'umwereko APR Women APR Volleyball Women Volleyball Club ubutumwa abakobwa banje nabasaba ko dukomeze dushyira umutima ku kazi nkuko basanzwe nicyo nabasaba dushyira umutima ku kazi dukore cyane nzi ko Imana izatugirira neza ku bakunzi ba APR bakomeze baze badushyigikire kuko babonye ko abafana baje ari benshi natwe dukeneye support yabo izatuma tubasha kugera ku achievements zitandukanye rero nicyo nabasaba abakunzi rero bakunze Kamasa Imana yo mu ijuru ibaho umugisha nanjye ndabakunda.